Wahiye, wahiye shyuturi itari papa yiwe. Itangira ry'amashuri ku itariki 9 z'ukwa 9. Ega mana nyagasani, noneho ndeba rero ukuntu yabaye. Uyu ni Diane nzi si ibinyasha pete we. Ibi bintu nibyo bituma njya nkumbura ishuri. Ubundi hagize n'uwumbaza, njyewe ibintu nkumbuye ku ishuri, ibi byana, igikoma tunywa muhira ndamutse. Reka reka, ahubwo bari baradutindiye. Gusa hari ibyana nzi biba byanga ishuri, ariko nanjye simbikunda, ni ibyo mpabonera. Reba sha. Yego, noneho Batayikugurira. Si wowe wanga ishuri? Ubu iyo uza kugira amanota meza, ntabwo baba barayikuguriye. Nawe umenye ko twari turi mu mahiganwa ujye Nongeye gusubira ku ishuri, Imana irambona. Ubundi se ubundi waba usubira yigisha? Njya ndeba mushiki wanjye, nkareba n'abandi bana. Gikoreshwa wambabarira kuko bakuguriye telefone se. Umushiha ufite niwo utuma utanatsinda ku ishuri. Ariko nanjye nzayigura ejo bundi. Uza wowe, niba ushaka yuko bakugura telefone imeze nk'iyi ngiyi, ikintu cya mbere ni ukujya ku ishuri ufite intego kandi ukazana amanota papa yifuza. Sha mbabara, uwo ni umurengo turi mu bwo ngo undi usubira ku ishuri ariko. Ubundi wazabwiye bagenzi bawe bariya abana mwigana bakakubwira ukuntu umuntu Ubundi wanizeho nanjye nkumva. Oya, ahubwo njye kubwira urugero, reba nk'uno mwana. Imbere niba Buretse se, buretse. Niba ari ibyo uzanye ntizanirebera akantu. Wowe mushiba ufite, kandi noneho ujya ureba abandi bana baba bafite nyashi, naho ureba wowe do do, wagira ngo wicare igikoma. Ntari bintwara iki se? Ariko icy'ingenzi, ngeze ashaka kuza tukajya ku ishuri. Ku ishuri se wagiye wowe? None se ikibazo, iyo telefone ushaka uzayigura gute? Papa yatubwiye yuko uko tuzajya tujya turushanwa amanota, azaza agenda atukorera ibintu Uko bitandukanye. bayikuguriye nyine. Uretse noneho baraje bangurire n'igare. Nawe ntuzariha. Sigo yola. Gute se mwana? Fresh mwana, umuhungu gusa nizere yuko Nyongera se mwana. Inkuru uzanye. Inkuru se? Inkuru uzanye arizo ku itariki 9 z'ukwa Tariki 9 z'ukwa 9 se? Bitabaye ibyo mukivuga. Ubundi ibyo Tariki ni 9 ibyo. z'ukwa 9 hazaba iki? Mubyivugane mani, mubyivugane. Niba ku itariki 9 z'ukwa 9 ni ugutangira ry'amasomo. Amasomo, amasomo, ariko nawe uba wahiye, wahiye shyuturi. Itariki 9 z'ukwa 9 ngo uzajya kwiga, urwanya ko tuzaba igihe cyane ni kwasa. Uvuze ngo shyuture? Shyuturi. Ubundi ubwo ngubwo nk'urwo nk'iki kintu shyuture. Mani gereka. Uramutse ubu Urambabaje biri seri. Baramutse bakubaje ngo shyuture, shyuture, shyuture. Wumve, ukuntu mbabaje. Ubwo se ubwenge. Mani urambabaje, itariki 9 z'ukwa 9. Ugomba kujya. Nibyo. Dore akana ko kuntu kananiranye. Kananiranye gake. Ntabwo gashaka kujya ku ishuri. Ku ishuri se, ku ishuri barabirya cyangwa se kwiga birashira? Abandi bana. Ibyo se ni ibiki? Reka mbabwire, ndabona ari mwebwe bisambo by'ejo hazaza. Rero reka mbanze nkubwire, nta bantu bize se wabonye biba? Nta bantu bize wabonye hano hanze biba? Bariga bakaza bakicara amenyo. Uzi ko We umuntu umva mbanze nkubwire, njye ngiye gukora imishinga, uri kumva? Wowe genda wige, ndabizi uzasohoka nguha akazi vuba, ntacyo waza umbaza igihe. Njyewe ndagiye ncuruze voka n'imineke, uri kumva? Kandi uzasohoka mfite ifunguro. Uko byakora kose, iyi nizwe n'ikaramu irambura. Ikindi cya kabiri. None se ubundi reka mbanze nkubaza, ubu igihe wahereye wiga, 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 si ugiye mu wa kane segonderi? Ubu se ubu ngubu imyaka igera kuri 12 umaze wiga. Mbaza ngo nageze ku ki? Wageze ku ki? Si iyo mu rugo bakuguriye. Nese Kubera amasomo. Ni wowe wayiguriye se? Kubera amasomo nyine. Oya, sinzi n'ifoto mbonyemo. Iyo telefone bayikuguriye kugira ngo wirirwe ureba ibyo bikorwa bifite Abandi amaboko. bana bafite nyashi. Wese- Abandi. Ubundi ibyo bya nyashyuri uririmba nyashyuri. Sarake si sarake, iyo reka murabure sibyo mani, izo nyashi ni iziba zitekeye n'amabyi, ntibakagire gutya, ntibakaze bagutera iseseme. Ugiye kumera nyine nka garafurere yaririmbye ngo niko kukunda ikibuno urya amabi. None se ubundi wowe ko ugikunda nyine urayarusha icyo kutabukibaza, man? Uba wavuze wayagaye. Ayé mi tèmi bá mi. Iyo ndebye igitsina gore Ukibonera mu mabuno. Na ibyo bintu by'amabuno tubyore. None Kandi se wari umusebye ngo ntayo ngira. Ariko rero tujye tuvugisha ukuri, hano mureba mundebere. Ndebe ubu kimwe n'ikindi. Ubu uri kubisetsa njyewe umwe ufite ikibuno. Udaseka. Nyine mwanze kuva ku izima. Tuva ku izima se sha? Urareba ukabona hano ngaha hari uruganda rw'isi. Rero reka mbihorere kuko ndumva tutaza guhura. Reka mbihorere niyumvira akaziki n'ibindi, abangana amabuno barogana. Ntari waretse iyi tukarirasa. Rwose man. Kuko ndabyizeye ko namaze kukarasa byabaye. Hanyuma se tugiye gukina. Wenda kuriya. Ya dani ivayi urayinenga hirya. Iyo phone harimo amafega abiri. None si ijoro se, si akajoro. Ariko urankoma n'akandi. Oya, undi wo. Yeah, like for yeah, you come dey give me wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus. Ejo uramutse ndaburiza Lord of Nose mu rugo Lord n'umwana. of Jesus, see my head dey go inside this place. This guy dey give me linear cup. See, I don comb am down. Not oh boy, this baba don finish. Uzahuriye ku musaraba. Make I just soft. Mva jama. Mufashwe ute, ufashwe ute? Mva nyine ngurabura. Ndabura. Noneho man, ngiye ndi kumva noneho najya school, ahubwo wowe Ahubwo aki? Ahubwo nyine mva nyine nkurabura ibizima, wanyuje kuri phone nkahamagara umumeri nkareba ko yanyohereza ubuceri bwa minesi. Ibyo nabyo pfa kuba twemeranyije ko mugomba kujya ku ishuri. Nabika. Sita se mwazipanze gute? Man, nawe murabuye yuko man agomba kujya school, nta bintu byo gukwamira ibyapa. Noneho N'ubundi dore akawunga ko ku ishuri kaba kanaryoshye wakenda. Aho ngaho turabyemera. Yeah, like Ikibazo for yeah, kiri. you come dey give me wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Blood of Jesus, blood of Jesus. See my head dey go inside this Hello? place. This guy dey give me linear cup. See, Hello? see. I don comb am down. Not oh boy, this baba don finish. Hello. Make I just soft. Don't run! Murife! Murife, don't run! Hey! Murife, don't run! Run! Noneho wose uteye n'abaye badayimoni. Ubwo uraho urahagaze ngo uzi nzajya kwiga. Ugomba kujya ku ishuri. Sha, uzajye. Sha, ndatumiza aho barakana. Nubona ngiye ahubwo reka njye ku irembo gato, ndaje. Uraje. Hanyuma se uriya musore mupanze izihe gahunda? Ntazo. Arahaje kugarura phone yawe. Bivuze ngo none se kambwiye ko mwabyumvikanye ko ugomba kujya ku ishuri, ubihinduye gute? Warasaze, ndi ujya kwiga, njye njya kwiga. Ako watuje tugatura, watuje tugatura. Kuri phone banguriye se uzajye kwiga? Telefone ni ishyari nyine ufite, jya kwiga nawe ufite. Namaze rero kanigiye ku muhanda nta n'amafone yawe muyifite se? Nzagusobanurira. Kanigire ku muhanda. Ibyo Genda. ngibyo. Nzakubwira. Aha abantu banyinya akahe gakino koko? Ubu se baracyahamagara? Ariko nibaje, ndi kwibaza impamvu, ariko reka nere kubacira urubanza, reka mbanze menye ibyo ari byo. Telefone akambwiye ko hano ntazo zihaba kandi ariho umpamagara ndi telefone, reka njye kureba telefone yanjye. Baba we, aba bantu ni abatekamutwe. Baba we, na telefone sisita, ariko buri kanjye reka nakagaruka muri iyi telefone yanjye buvuye kuko ndamubwira ngo ariko nyine sisita papa ako se viye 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 we wanabaye nabi. Ni koko wabira ubaye iki? Ndi kwabira. Papa, ntabwo wabyumva, nta nubwo ushobora. Urafata ikaritsiye yose ukayiterura, ukayiterura, ukayishyira ku mutwe wawe ukora. Vuga wicaye, vuga wicaye, uri kusakuriza. Yari kugusakuriza. Mwese uba utari kusakuriza, wabanje kumva n'ikintu kiri gutuma avuza induru basi. Wambabariye ukabanza ukumva n'impamvu. Mukabyeyi tubyara abana bamara gukura bazanye utwanwa tungahe bakabasuzugura, ntaciye amazi mwese mubireba. Niko. Wendi kugusaba, banza unyumve ubone kumvira no uza unuka ngo ndi kwaje. Ngo ngubwo ni warabyaye inka nyine, ngo ndabyumva. Bwira, ndakumva. Ubaye iki gituma usakuriza karitsiye yose, ukayiterura, ukayishyira ku kirere, eh? Nyine nabira mu buhe buryo? Njyewe narabyawe n'umugabo nkaho ko nzi ko habirira. Ngaho ibyo tubyihorere, bwira ikikuriza. Banza ndebe mu maso, urabona nishimye? Ariko Nyine ndi kuvuza induru nishimye? Umuntu ufite ubwanwa ndi kuvuza induru nishimye? Ariko umuntu uri kuvugisha uramuzi? Ndabizi, ndanakubaha, uri na viye. Ntabwo nakubyaye ku buryo umvugisha uko nguko. Okay, basi mbabarira, samahani. Vaye, ndakwishyurira. Urigize ubwanwa nibwo butumye ugira. Nyine mbabarira basi, sibyo? Mbabarira. Zanankubita umwana nabyaza, zanankubita, ngenda bibona. Iryo kosa rwose narikora, nakubahuka abandi, ariko viye cyangwa me ntabwo nashobora. Warizwaga n'ikirere. Njye nicaye nihagarariye ahangaha. Yego. Ndimo niyumvira iriya ndirimbo nshyashya ya Kevin Kade irimo na Element, ndangije mbona poster. Ibyo bintu by'ibi Kevin Kade n'ibi Element, ibyo ni ibiki? Nibyo mwiga? Nta kibazo. Sobanurira. Papa, ni indirimbo ariko. Irimo Element na Atom. Noneho njyewe ibyo tubyorore kuko si cyo cy'ingenzi nshaka kukubwira. Njyewe mbona bampaye poster y'ukuntu tuzajya ku ishuri ku itariki 9 z'ukwa 9. Ibyo bintu ndanabishima kuko numva nishakira gusubira ku ishuri, ariko iriya shinzi yawe ngo ni sister, niba tuvukana nibyo nazi. None umuntu muvukana uramubaza iki? None se njye yaraje nisereburira ukuntu ngiye kujya ku ishuri. Urabizi ko nkunda ishuri, no kugira ngo ngure ya telefone ni ukubera yuko narushije amasomo Oya. sister wanjye. Tukiri aho ngaho, ntabwo nakuguriye ya phone, nabaye nyigutije nyine kugira ngo bigufashe mu kiruhuko kuba wasubiramo amasomo yawe neza, utaza kubyumva nawe ngo nayo ayikuguriye ukayita iyawe. Twakomeje, akantu turi kugenda naho ngaho uri kubyumva, twakomeje. Ikibazo iyo telefone niyo irikoze nyine. None ubwo nyine sister ndamweretse, mubwira ukuntu. Urayimutije, arayijyanye, arayigarura, eh. Ntega amatwi. Ubwo ngubwo naje nyine tuvugana ukuntu hazajya kushaka ko numva afite igitekerezo cy'uko adashaka gusubira ku ishuri. Ndamubwira ati: "Se urabuzwa n'iki gusubira ku ishuri?" Wowe ngo bagwaye ngo telefone, ngo papa yarakunije anyiryaho nyine. Ndamubwira ati: "Ariko ntabwo ni wowe wagize uburangare mu gukurikirana amasomo twahawe." Ndakumva. Haba haje umusore. Uwo musore nawe sanzwe mubona ku ishuri, ariko niwe bakunda kugirana agashungo, ari nawe umutera uburara afite, akaba no ku ishuri nta kintu no mu mutwe kiba kirimo. Ntabwo nyine tubihariraho, mbabwira uburyo ki tugomba kujya ku ishuri, ariko birangiye na wa muhungu numva amushyigikiye yuko batazasubira ku ishuri. Yego, ndakumva. No kugira kuba mushiki wawe ishuri rimunaniye ni ikibazo, ni ikibazo kuburyo wabirukabira, umbujije gusinzira, urongeramo ibitotsi. Reka nkubwire rero. Ubwo nyine reka narasa no ku ntego, ibi bintu ubyumve cyangwa ubyihorere. Jyewe telefone, uwo mushuti wa Lisa twari turi kumwe, ndi kumubwira ibintu byo ku ishuri, anira telefone ngo agiye guhamagara ngo iwabo bamwohereze minerval. Yego. Hanyuma telefone asohoka agiye kubivugiraho ngo kure ngo hano ngo nta marezo ahari. None telefone nyine ashize akanya turi kumwe na mushiki wanjye, birangira nawe ambwiye ngo araje, ngo aragiye. Numva yuko ari ibintu bapanze, nibwo nkurikiwe umuntu uri kuvugira kuri telefone ku irembo, none namubuze. Bivuze ngo Ugaragara nyine. Mvane. Igihe umaze telefone urumva bari buyigarure, ngaho yihamagara. Ari kumwe ni cya cyana cyo kwa Kuroza. Nuko. Ayi, iyo yagiye. Yihamagare basi twumve ko iriho, wenda basanga. Nakubwiye, ubwo se cya cyana wabonaga wakizera wowe? Dore. Wowe wabonaga wakize? Nari maze kumva yuko tugiye kuba inshuti kubera yuko bemeye ko Ko bicutu yako phone, iriya phone ibuze byobyo ntabyo kumbwira, nagukurikizana nayo. Reka nyamagare. Ukayibona bakagufata amaso. Ko yanze kuyifata, ko yanze kuyifata se? Oya. Ariko biragaragara ko reka nongere bwa Babagira. kabiri. Wongere uhamagare iyo nimero, kuko kuva banza kuyifata wasanga bari mu bubiko bwabo. Reka nongere ndebe. Le numéro composé n'est pas accessible en ce moment. Veuillez Ko kikuyeho sha, kikuyeho. Papa, none ubwo? Bivuze ngo rero bashobora kuba bari hafi kuyigurisha. Twirukanke batarayigurisha. Ariko ntabwo mvuze hano, ari hano. Njye ndumva ikiganza cyanjye kitavuze induru ngo kihageze. Kuko ari ubu se noneho ndamubwira ngo iki? Papa yiwe. Ariko nawe uba wahiye turi itariki 9 z'ukwa Ako kantu kashyuye turi.